Rero mbabwire mwa basore, igihe twicariye hano, ariko sha ni abagenzi, ndabona ubwonko bwanyu hari budakora. Igihe twicariye hano habuze no hasamura agatekerezo k'ukuntu twashaka amafaranga, none ubukene bugiye kutwica da. Reka njye mbabwire. Tekerezeho. Reka njye mbabwire, turangure amagi, ducuruze amagi. Byagora naryo ngo rizanye igitekerezo se nk'ibyo bintu koko byagufasha? Ibyo ariko ngiye twakunguka amafaranga. Umva, reka mbabwire. Amagi arungura. Uraranguza urwo rusatsi rwawe se wabuze nabi? Amagi niyo yungura pe, wapi. Umva, reka mbabwire, mwebwe muve mu bintu byinshi. Iki gihe ibintu byo gukora byo birahari byinshi byanaduteza imbere. Imiryango yanyu imeze nabi, irakennye. Uyu nguyu urimo arazana iby'amagi, ahubwo ibyo by'amagi byo Si byose. Twashatse umuntu tukagumiza duterura amatelefone y'abantu amafaranga. Badufunga Kunguka mwana. utabona. Imikorere iriho bro, imikorere iriho. Wadufunga mwana. N'imbaraga ufite ugiye kwiba koko, n'imbaraga ufite. Urashaka gukora business igusaba igishoro kandi hariyo wagakoze itagusaba igishoro Baraguca kandi umutwe. ukunguka da. Baraguca umutwe. Ahubwo Baraguca umva, umutwe. umva, Byumva neza. umva, tugiye gukora iyo business. Niba utayishaka ugende. Urava muri Nimba genge. uyishaka, ugumemo. Urayishaka ntuyishaka? Ese ko ntazi kwiba mwana? Uretse twebwe twabivukanye. Urabimenya wowe. Cyangwa ari amashuri tubyigamo. Wowe ugomba man gucanga man, ukamenya ko ubwonko bwawe buri hasi. Ubu habuze n'umuntu utembera. Wabonye uriya mwana? Wabonye uriya mwana? Kumureba. Uriya mwana ugabanya ibintu by'itesi aguceho, noneho ntuzane ya bag mpite nkwereka ngusibe muri. Ntabwo mbikunze ukuntu ujya kwiba njyewe. Koresha imbaraga niba nta n'ubwenge ufite man. Bag ndayizanye. Ahubwo akazi ndabona ndagazwa, gafite ndagazwa. Ubutaha nawe ni wowe. Urabona bora azanye, nubwo zihagaze make, zizo ni ay'umwotsi. Ubundi iki? Uri ngenda ashaka Aramaye kurya wakintu. Ngenda ashaka nk'agafone Kurya se? nk'umuntu. Umva, akazi katangiye mwama, umva, akazi katangiye. Ahubwo mube mucunge n'undi. Uriya muntu uri guturuka hano, uri kumubona telefone ukuntu aje yayirasa, murayibona? Itucomoka. Iriya telefone Itucomoka. kabisa. Iriya telefone ihagaze 140, ariko bayiduhayemo nka 50 twayafata n'umwotsi. Buretse. Wihute, wihute, Bikurikirane, wihute. bikurikirane, bikurikirane. Ko yagiye? Indobo yanjye se naba nayishyize mu mifuka? Akarayo nacuruje, indobo iri he? Indobo yanjye, indobo yanjye! Umuntu wigeze ujya unyiba agacika sha? Wambabare ukagira imana. Rambura amaguru hasi, rambura neza. Babarira ni ukuri. Kubita, ndagukubita. Amugeze It nyiba was at this agacika. moment he knew. Sha, rambura amaguru, kuramo n'inkweto. Nangiye kubipa umuntu wa Rambura munyarwanda. amaguru. Nangiye kubipa Shyira umuntu n'inkweto. unyihanganira ni ukuri. Soni zino karitsiye za hano sha, soni. Natwe- Dore n'iki nakakari icyo nawe muri kumwe. Cara hasi nawe, cara hasi, cara hasi. Iki? Nawe uri igisambo. Uyu nawe yatwiyunzeho. Nawe muri kumwe. Uyu ni umujama wacu Nawe nawe. cara hasi, mwicare hasi. Wabyore wa munyarwanda. Wicare hasi. Ndamwibye. Abasa, abasa, abasa. Aramwibye. Abasa. Nawe ucara hasi. Nawe uvuye he? Cara hasi, cara hasi. Nimwe mwajogoroje zino karitsiye, mukuramo mugire vuba, muzane hano banza mbakubite, mbakubite. Indobo yanjye, indobo yanjye, indobo yanjye! Dore nizi, dore nizi! Mwaziriye, mwaziriye, mwaziriye! Isambusa zanjye, isambusa, isambusa zanjye, isambusa!